Amaze kumugezaho ko Pavelh ngo yariye. Ngo yarabimubwiye? Icyo cyo yarakimubwiye, banabyumva noneho. Ngaho. Baravuga bati: "Mushyiremo Kouyaté, nta kibazo." Ariko ngo n'umutoza wa Bakame Kandi ko yate nawe ngo amaze igihe ababwira ati: "Ariko ibyo bintu mufite proof?" Ko yate ko na Romami yamukinishije se? Nawe yamukinishije ari ubuyobozi bumusabye. Ariko icyo barakariye Haruna ngo ni uguhita agenda akabibwira, atari n'ubuyobozi, guhita agenda akabibwira Bruno ko hari undi munyezamu, ariko ngo urya ruswa. Ah, Aha da. sha, ntabwo ngiye mbona Pavelh. Ikindi Kuri APR. Ikindi bamushinja ngo ni ukubwira umutoza ngo hano hari umukinnyi mwiza, ngo ariko ngo abantu ngo bamwe barwanya banga. Ubwo ni Musore yavuze. Witwa Musore. Karabaye ya. Ati: "Wowe ufite ububasha, njye namushyizemo abantu barabirwanya, mushyiremo wowe urebe." Akavuga se ko yakinaga neza? Eh, ngo yakinaga none Ko se ntiyabisobanuye yamusimbuzaga se? Niba yarabisobanuye muri conférence de presse, uri kumva yabura kubibwira Bruno? Hanyuma ikindi cyabaye match kirimo ni Aimable Ntarindwa. Ntagora. Yitwa Ntarindwa. Ntarindwa Ntagorama. Abakinnyi baravuze ngo: "Mwamukuyemo ko yananiwe? Ni ngombwa akina iminota 90 yose? Ibyo bintu bya position ni biki? Ngo turimo turataka, twe turashaka résultat. Mumukuremo, nibiba na ngombwa mushyiremo Serumogo, Kabanga ajye muri axe aze gatandatu, cyangwa se Kabanga aze gatandatu, ararusha Aimable kudufasha mu kudefana. Kitoga yananiwe." Umupira wose afite upasa jaune. Aimable. Bisubiyemo ku nshuro y'100, nicaranye na Kanyizo nawe, twicare tubibare. Umupira wose pasa Aimable, awupasa umudefanseri. Nyine ikimworohera no guhita asubiza inyuma baro, we ntajya areba imbere wagira ute. Ni ukuvuga ngo kuko yambura imipira, ntashobora guhindukira ngo akore, ahindukize umubiri we arebe undi muntu uri free. Inyuma ye hahora hari free, of course. Umunimero 6 inyuma ye hahora hari free, ahita ahereza umuri inyuma. Mweshe. Mwensheri kabisa. Abakinnyi bagezeho barabyibonera, baravuga bati: Barabyibonera, baravuga ngo Aimable yandikiwe gukina iminota. Impamvu ndi kubibabaza Ibyo barimo bashinja ntabwo rero match Feroz, nayirebye njye. ngo hari abakinnyi arimo Nari ashaka Burayi. ngo hari abakinnyi arimo ashaka guha Bruno Ferry, kandi ngo na Bruno Ferry nawe ngo atangiye kugenda gake kuri Haruna Feroz. None se Haruna Feruzi Iwo ni umwuka uri mu nzovu. agira ijambo kuri Bruno Ferry ate kandi atari we mwasisita wa mbere? Umwasisita wa Icyo mbere nanjye kwa nicyo Roma. ndimo nibaza. Usibye ko ibyo ngibyo bibaho, dushobora kuba dukorana hano, umwe akaza akaba umutoni kuri wowe kandi atari ukungirije, ugasanga ninjye nkungirije ariko Robin niwe mutoni kuko azi gutanga ripoti. Si ibisanzwe se? Cyangwa ugasanga njye ndi umutoni kuri HR kandi nta n'ikintu nshinzwe. Nkaba nibwiriza nkahita nyura nko muri rimwe nkajya kureba deje direct. Cyangwa ugasanga nanjye wenda mfite intege nke zo kumva, zo gukenera utwo tugambo. Kubera Cyane iminsi hari 5. abayobozi bakenera utwo tuntu twashyushyushyu. Two ku ruhande. Uwo ni umwuka uri muri staff ya Rayon Sport. Na nabonye uko nabyumvise ngewe abantu uko numvise amakuru arimo, ubuyobozi nibutaza kugira icyo bukora buvuge ngo inshingano zawe ni izi, ibi mubireke, bishobora kuza kuba bibi kurushaho, kuko harimo abakinnyi barakaye, harimo abo muri staff barakaye. Tukagaruka hahandi rero, Rayon Sport iranganyije, ibuza ayo mahirwe n'ikipe ya nyuma ya Etincelle, ko bigaragara ko abanyezamu bose babagerageje, iragaruka kuri Pavelh bambitse cyangwa icyo cyasha cyo ku irashaka Kwizera, kuko Kwizera Olivier byongeye kuvugwa. Kaha. Bongeye kugaruka muri iyo dosiye bari babyihoreye. Igira abanyezamu bane. Kwizera ushaka miliyoni hafi 30. Ariko njyewe icyo mvuga ni ngo ni jene. Mu mwaka umwe. Ibi ubuyobozi bwa Tadeyo bwavugaga ko hashobora kuba harabayemo ku akantu kuri match ya APR, ariko ibi bintu Rayon Sport bihoramo, bishobora kuba ari byo cyangwa se atari byo. Bafite proof, uwo mukinnyi mukaba mwumva mutazakomezanya, nibamusezerere bashaka undi munyezamu. Bitazaba Rayon Sport. Oya, bafite proof yuko yariye. Bamwirukana. Icyo gihe byaba byemewe no kumwirukana, ntagire n'icyo abaza. Mujyane mu nzego. Ni icyaha. Ariko iyo proof byagorana kuyibona. Aya icyo kuvuga ngo wahagaritse umukinnyi kuko umukeka wo kurya udafite proof, igihe ntabwo ngihakana. Niba rero- Hari igihe utayoberwa ukwibye, ukayoberwa baguhisha. Ariko nanone ikibazo mfite, ntibyaba ari amabwire? Nanjye nicyo nibaza. Ko biba kenshi. None se kumuzana muri fin de match? None se Avera ubundi ubushize yari kuri fin de match. Niba atari amabwire, abo ufite ko mbona bakina nabi kandi batanariye wenda? Ese ubundi ubyanarije ibitego Hitimana, ibitego on target batera Rayon mu izamu ryayo Ijyamo. Ijyamo. Sinababwiye ni Rayon Sport itsinze gore, ariko uyu munyezamu namye mbona atari Gusa tayari. Kuyate afite qualité nawe afite. Iyihe? Iyo dukoma urusyo n'ingasire, Kuyate un contre un utateye Arazikoze bari iki kuri mu maguru. Arazikoze Hari ukuntu aza ebyiri. akabamba amaboko, ukabona umupira umukubise nko kwivuvuyemo. Kuvuga ngo umuntu witeguye atera mu izamu, Kuyate ntashobora kuba. Aya, uko nzi ahubwo abanyezamu bandi basigaye barabimurusha. Un contre un kuri Yves cyangwa Paveri wamutsinda imipira igenda gutya. Yahuye he? Nanjye Narazibonye muri pre-season. Oya, Paveri bamutsinda imipira we ariyo wayirekuyeho. Ya pre-season we bara. Uribuka un contre un za Paveri kuri Marine? Niba se Paveri utamushaka, niba yarakoze amakosa, mwirukane. Niba ari kubera ko ibyo byaje ku buyobozi bwa Tadeyo, noneho Tadeyo avuyeho, ubu buyobozi sinzi niba nabwo bubyemera gutyo cyangwa bwarabonye ibyo bimenyetso. Ahubwo icyo bwihutiye ni ugutegeka Romami gukinisha Kuyate, kuko Kuyate ni uwabo. Bamwe mu bari muri izi komisiyo, simvuga iyi komite yashyizweho y'inzibacyuho. Nari ngiye kukuburanya mu bwene Murenzi Abudari. Simvuga aba batanu, simvuga Murenzi. Nta bakinnyi bigeze Oya, bagura muri simvuga Murenzi, simvuga Gakwaya. Nawe nta mukinnyi nzi yazanye. Simvuga Murenzi, simvuga Gakwaya, simvuga Batista, simvuga aba batanu. Ntuvuga Jose none? Uravuga ndetse. Aba bari muri izi komisiyo, ntabwo Romami yitekerereje gukinisha Kuyate. Ba Prospers. Ntabwo Romami yitekereje gukinisha Kuyate biriya yavugaga. Iyo uvuga abantu mu mazina. Nibo bashatse guha Kuko umwanya komisiyo zirimo umukinnyi abantu wabo. 20. Kuko ibyo byose Ariko umukinnyi wabo yabateye. Yaba arimo avuga Murangwa ze. Uravuga Eugene Murangwa cyangwa uravuga Prosper? Ese epfo uravuga nde rero? Avuga nde? Hanyuma se Rayon Sport iranganyije, ariko bisa no gutsindwa. Nanjye vuba ngo Ni gutsindwa. ugutsindwa, biriya ni ugutsindwa. Kunganya na Etincelle. Kunganya na Etincelle i Kigali. Etincelle irimo gucagagurana. Saa 12:30, 1-1, ni ugutsindwa. Irakurikizaho nde? Ni irakira AS Muhanga ku tariki 4, bivuze ngo bashaka banakongeramo n'abakinnyi. Gatera Musa ubu rero izongera gukina tariki 4. Bashaka bakongeramo n'abakinnyi. Ariko si Tariki 3 bashyize muri sisitemu bakina. Rayon Sport isoje imyitozo. Gatanu w'icyumweru gitaha. Aya ni ku cyumweru. Ni ku cyumweru. Ku cyumweru. Ni ku cyumweru w'iki cyumweru. Ku cyumweru nibwo bazakina na Muhanga. Icyo navugaga rero, basoje imyitozo, Abedi yagarutse muri full, yazitangiye, ari gukorana n'abandi. Ntibagiye kubabaza, Tambwe ntabwo yigeze abona utuntu. Yagiye. Tambwe Gloire yagiye asimbuye, Anakina ariko neza. Bamushyira ku ruhande. Anahusha ibitego kurusha ba Fiston. Bien sûr. Ibyo nibyo byitezwe rwose. Tambwe ku munota wa nyuma yahushije igitego Azaba cy'umutwe. yakize kuri Muhanga, bazamubanzemo. Na Abedi azaba ari kuri fin de match. Ntabwo na Asumani Abo Basane we baramubaze. N'uyu munsi Youssou Diagne yabazwe. Youssou Diagne niwe ugomba kubagwa, yabazwe. Yabazwe. Ejo yaraye mu bitaro. Ah, okay. Uyu munsi mu Mbona gitondo nzi ko biteganyijwe uyu munsi. Uyu munsi saa 4 nibwo Rayon izongera gukina Kitoko yemerewe gukina. Nawe arimo arakorana n'abandi. Azaba yayibonye. Rayon Sport icyo ikeneye ni ukumanaginga iyi mikino ya phase aller. Ibya retour, usibye ko hari n'ibyo nabonye bitari muri contrôle yabo, kuko twemeranywe ko Rayon Sport yagize ibyago by'imvune. Yego, bakaba bavuga ko ari qualité zidahari, ariko Rayon Sport ibuze ko ari ikipe iciriritse. Ibuze Yusu, ariko Rayon Sport attaque si n'ikibazo, kuko irabitsinda, iri no muri attaque nziza. Si yo se Ariko yo Rayon kubanza Sport gutsinda byinshi? Rayon Sport ifite ikibazo kuri gatandatu no mu izamu na defambo No muri ugarira bo. Oya, ni ukuvuga ngo uhereye kuri gatandatu usubira inyuma. Rayon Sport ifite 16. Ni meilleure attaque nyuma Uzi ngiye ya APR na ngiye Marine. kujya inama yitima. APR ifite 18. Rayon Sport Marine ifite 17. Ikina amarushanwa y'imbere mu Na gihugu. Musanze. Rayon Sport idafite amafaranga y'umurengero yo gushora ku isoko. Rayon Sport ifite Asmani. Ifite yitwa ndi mu Senegal wabuze Fall Ngagne, ifite Gloire, ifite Abedi, nishaka ireke kugura abandi bakinnyi basatira. Aya Rayon Sport ikeneye umuwinga. Umuwinga byibura umwe. Batamushaka. Umuwinga byibura umwe. Bakeneye umuwinga. Urumva, ariko bakeneye kugira umudefanseri centrale, umugardien n'umunimero 6. Niyo bataba batatu, babe babiri, ariko beza bakora itandukaniro. Kuko rero ubundi Gakwaya yari yatubwiye ko bashaka abakinnyi batanu, umwe baramubonye, hasigaye bane. Rayon Sport ikeneye nimero 6. Pe Kitoko rero, bya bintu byo kuvuga ngo aragishaka ngo aragitsinda, ababitsinda barahari. Ahubwo nareba nawe biraza kurangira bamushyize muri axe Niyishyiremo- muri iki gihe cy'imvune ya kuko urareba Ya urareba Ismail. Urareba Emery na Rushema, cyangwa se nibashaka bahazane Kabanga kinane na Emery, cyangwa kinane na Rushema, cyangwa Rushema kinane na Kabange. Sha, aho hantu sinzi umuyobozi we. Cya biragoye, ubwo nuko bimeze Ariko rero. ubwo ejo turarikira abantu kuzadukurikira, turongera tugaruke muri transfer zayo. Ejo. Ejo turagaruka tubabwira ngo haravugwa nde, haravugwa nde, haravugwa nde, haravugwa nde. Ejo nanjye nzaba mfite transfer muri Polisi. Muri Polisi FC. Hari umukinnyi ejo byari suppose ko ari bugere i Kigali, akaba ari bukore tize uyu munsi, wakinnye muri Esperance de Tunis. Gahunda uramuzi? Harimo cyane, ejo tuzamenya. Bagusabye kumugira ibanga. Oya si. Azamuvuga ejo hanyuma. Zo bamumbwiye. Uyu munsi hari imikino ibiri muri shampiyona: hari El Hilal na AS de Kigali saa 12, match n'Ingabo y'Isonga isifura. Hanyuma hari na match ya Muhanga ishyira n'ikipe ya Emelec. El Hilal na AS Kigali, Ingabo y'Isonga isifura. Saa 12. Hanyuma uwo bita Celestin usifura Merek na Muhanga saa 9 mu kanya. Mugire ibihe byiza rero.